ari Mutesi ari Gerard bose ni indyaryo bose ibyo bakoze ntabwo ari ibintu bibafasheho ahubwo bafite icyo bagendereye barashaka kwereka Corode yuko babaye umwe kuba yaraganiraga na Corode ntago byari bikuyeho kwa yobewe yuko Mutesi ari mwene se iyo niyo kamere rero abagore bameze umugore uza umuntu wese uzaza kuba inshuti nawe kuko yashwanye n'umuntu uwo muntu uzavuga ngo toka satani umwamaganire kure uwo ntago ari umuntu rero usibye na nyoko wakubyaye wabereye ikirumbo n'igihugu wakibereye ikirumbo urumva uyu munsi ko hari uba ku rwambe n'urwa kabiri rukanga n'urwa kane rukanga bigakomeza ugakomeza ukagerageza none se ntago wumva ikinyarwanda we kuri kunsakurisha ikinyarwanda wumva ko nakubwiye yuko umugore umugabo niwe ubunanirana ariko kubera ko yamuvuzeho ahita abona ko ari ingurube yabanaga nayo yego kuvuga ngo urugo rwa mbere buriya njye nirwo mubarira ko rwamunaniye urwa kabiri n'urwa gatatu n'urwa kane n'urwa gatanu buriya ntabwo ushaka kubimubarira kubera yuko urugo rwa mbere hari igihe hakura ibikomere hari igihe hakura inzitizi hari igihe hakura inshingano zizamunaniza kuba mu zindi ngo buriya umugabo nashaka abagore batanu cyangwa icumi uwo mugabo aba ari umunyengeso mbi afite imico mibi pe yego aba adashoboka ariko umugore nashaka abagabo batanu batandatu uwo mugore ntabwo icyo ari ikimenyetso cy'uko uwo mugore ari mubi ntaho bihuriye abantu barabyitiranya rero iteka umuntu niba ataje ngo akwegere ngo akubwire ati inshuti yanjye wahuye n'ibibazo ndagusuye wahuye n'ibyago ndagusuye buri inshuti yanjye akaza kugusura kuko adafite ahandi hantu ahengamira aho yahengamiraga byanze bivuga ngo menya yuko nawe aje kuguhengamiraho mu kandi kanya n'ibyicuri karajya no ku bandi ahubwo twirinde urumva irinda ahubwo umuntu mugendere ku ruvugo titoka satani rero nshuti yanjye ubwo nko bwanyu bube serious mujye mureka gukora ibintu bimeze nk'iby'abana urumva rero ntabwo njyewe Mutesi buriya hari akandi kantu wenda ntabwo njyewe nigeze mvuga ngo yananiranywe n'umugabo iki ariko ni ukuvuga ngo hari igihe ubona imbaraga bashyiramo n'umwete bashyiramo ukibaza utakose ko ngo hari umupfumu ngo hari umugore agiye kuraguza aravuga ngo ariko umugabo yarananiye niba ushobora kuza ukerekana abantu ko uri umuhanga mu kuvuga no kubwiriza umuntu umwe yakunaniye ati urumva ibyo rero ngo byabarakaje baravuze ngo gutunga umugabo byarakunaniye ni gute uzayobora itorero mu gihe wowe hari ibikuna hari ibyo ugaragaza bitarikwiye gukorwa n'umukozi w'Imana kuki utanyikoma kuko uyu munsi navuze wowe uranyikoma kandi nyamara nirirwa mvuga n'abandi nabi ntunyikome hari ibyo biriya bya Gerard Corode yirirwa avuga abantu nabi akirirwa bicaranye no ku ntebe agatukana bari kumwe ntamucyahe ese ubundi kuza ugasobanuta umwana yaranyibye naramufungishije ibyo birahagije kandi buryo uba wavuze umunyabwenge aba yumvise utari umucyo kazeka nkubwire Imana nayo ifite akazi nkubwire aba bantu niyo mpamvu mvuga ngo nta n'ubwenge bafite kuko ubwenge buturuka ku Mana kuko ufite ubwenge ufite Imana ufite n'ubwenge ibyo bintu bibiri ntibijya bisigana ntibijya bitandukana ubwenge n'Imana ni ibintu bigendana biba bigomba kuba biri kumwe niyo mpamvu nkubwira ngo aba bantu nta Mana bafite ko bafite Imana bagira n'ubwenge ninde muntu wakubwiye ko urukundo rubaho cyane ubundi arutegereje mutumva ngo nakoze nta rubaho urukundo nzemera ko rubaho ni umunsi nzabona umugabo wapfushije umugore akavuga ati nanjye ndapfa mukajyana irusororo urumva kuva mbayeho sindabona umwana wapfushije na nyina ngo ajyane nawe sindabona umwana wapfushije no mu irimbi bari kwegeraho ngo atagwamo aba ari kurira yigirayo ngo atagwayo urumva
Baikaze kandi ndabifuriza kumererwa neza bwe mudukurikiye muri mico bitandukanye mudukurikiye n'ugasaba dukurikiye uri hanze y'u Rwanda twicaye kuri Mojo Hotel Kabeza ku mucyo ni hotel nziza igufitiye service zose zitangwa na hotel yaba ari ibyumba yaba ari bar byose muri rusange birahari wabagana kandi batanga service nziza cyane kumwe na Jennifer kugira ngo tugane byinshi bitandukanye no mama mukunda cyane mama dukunda cyane turi benshi uyu munsi kujya kugira umugisha kwa tumufite kugira ngo tuganire byinshi bitandukanye ndetse haryo nifuza kubana mu mazi byifuza kubana we yabasangiza muri rusange Jennifer umeze neza meze neza cyane ko hateze neza ubwo ni nabe oya ni neza ubwo ni nabe kubera hari neza cyane yakare buri ari giye ugenda ahantu ugasanga wenda n'urugero rya nko ku mukobwa wambaye mini cyangwa umudamu wambaye mini yambaye bikabije noneho kajya ugenda abantu bagenda bamureba wakagegera ngo barikureba ko yaberewe kandi bari kumunegura nabo bari kwishimira ibyo bari kubona ibiki ngibyiza ngo yambaye neza imyenda myiza aze ko mutajya mureba ku maso ko hahora harangaye ku maso ko hahora harangaye kuki atari wo mureba ariko baranahareba so sinjya mbona bareba amaso meza n'iminwa myiza byose si mbona babireba naho barahareba kuki batareba ku maso bakirebera handi umuntu nyine umuntu asinda nicyo yarasanganywe usobanuye iki ibyo bisobanuye nyine ibyo uri kureba ngo ni byiza byandi byagukuruye nuko hari ibyo ubutekereza ahubwo kuko twako twagenda turi benshi reka njye mureka kwihuta rero hari ababikundira inkweto ahandi wikundira amaguru inzara mu maso umutwe biterwa n'icyo umuntu akunda uyu munsi ko guhitamo inshuti byagoranye munsi gihe mbitamo inshuti ngasanga nk'uyu nguyu nk'umukameramani wa Rwema ari niba twanganye akahita aba inshuti nawe cyangwa njye namara kwangana nawe akahita aza kuba inshuti nawe kugira ngo n'ubushuti bwanjye nawe noneho abwangirize rimwe uyu munsi urimo urabibona ku mbuga nkoranyambaga aho umwe asigaye yangana n'undi akahita tuvuga turi nawe barangana ariko ati twibera inshuti ahubwo tumufatikanye kumurwanya ndetse no kumurimbura icyo nicyo kikwereka ko rero amaraso ya kigore bayafite kurenza ya kigabo abo bantu baba bafite amaraso ya ba nyina kurenza ya basa kubera yuko njyewe ntabwo waza kuba inshuti yanjye ngo nuko washwanye na kanaka kari kose se wari urihe wari uyobewe uko mpari buriya abagore bagira gutya bagashwana bamara gushwana umwe akaza atari ko uzi n'ibindi atuzi ko kanaka yambwiye ibi n'ibi njye rero Jennifer mpita nkubwira ngo mbere yuko mushwana kuki utaje kubimbwira niba warabonaga bimbangamiye niba warabonaga ari ikibazo ibyo akubwira ari ikibazo kuri njyewe kuki utaje ngo ubimbwire mukivugana neza none uje kubimbwira ari uko mwashwanye iyo niyo kamere rero abagore bameze umugore uza umuntu wese uzaza kuba inshuti nawe kuko yashwanye n'umuntu uwo muntu uzavuga ngo toka satani umwamaganire kure uwo ntago aba ari umuntu kwasigaye mbabona benshi cyane juhera ku muryango utokesha arinda agenda kuko ntago umuntu yaza kugukunda kuko yashwanye na kanaka ese ubwo ufite ikihe cyizere cy'uko muzahamana nawe ni mushwana azagenda ajye kureba umwanzi wawe uziko hari umudamu twari duturanye wari umeze gutyo kera rero ariko nayo nkiri n'umwana ndumva nayo mfite n'umwana wa kabiri afite umwana wa kabiri ibintu by'abagore ntabwo nari mbizi urumva ntabwo nari mbisobanukiwe pe igipangu twabagamo haza kuza umudamu nkabona arangira inshuti nyine ariko yazaga akurikiye nyiri igipangu twakodeshagaho yego noneho umudamu nkabona ngo yari umunyabugesera nkabona azanye amafi arampaye nkabona azanye ifu y'ubugari arampaye urumva agiye n'ibintu by'ubugari buriya ntabyo nsobanukiwe sindanabuhahaho noneho yabuma kubera wa wundi yari afite abana benshi nkamubwira ngo dore kanaka yampaye iki ngo yampaye ubugari noneho
we rero mu mutima we tagatekereza ku uyu mugore ari inshuti yanjye yahadukiriye umupanga yiguti noneho nge mukubima sinkamenye yuko mugenzi we ntacyo yamuhaye kandi ari we mbabona nabicaranye noneho nabimwereka ibyo ampaye we when yahise abibona ko ndi umwana aravuga ati uyu muntu acyari umwana ibintu by'abagore ntabyazi kandi warabizi ko mushuti we ari kumuca inyuma rero sinzi ukuntu naje kumva wa mudamu azanye n'abandi ba mama ari kumwe n'abandi ba mama noneho nicaranye nabo nkajya mbona barandeba ngiye kumva numva aravuze murumuna waravuze ngo abagore niba binyine ngo hari igihe umugore aza ngo agahita gutandukanya n'inshuti yawe ndavuga agahita gutandukanya n'inshuti yawe noneho nge nanone sinabyitaho yego sinabyitaho urumva ko ari iby'abagore urumva gaburiye umuntu yabyaye rimwe abatarabo umugore wuzuye na kabiri buryo utarinjira mu idini idini ubutararimetiriza ukiri mushyashya ukiri mushyashya ndavuga ne oke ntigendera intange nkajya mubaza serivisi zose nk'uko ngomba kuzimubaza umwana wanjye mukuru yaramukundaga yego urumva ni nabo bamfatiraga umwana kuko wanjye yari yaracutse afite amezi ane ucutse umwana afite amezi ane utwite urumva nkamubwira umwana yananiye ni akambwira noneho ngenda mbimenyeraho mubwira ngo umwana ko ndarwaye gutya ntansubize ko ndeba umwana arira gutya ntansubize noneho niho hantu yaje kunyerura ramgata ko wanteranyije na mama Kevin ngiyewe none se nabana raguteranyije nawe ibyo ampaye nkabikuzanira yego nkabikwereka ngiyebura nabaganze ko ari urukundo twese yaduhaye urumva rero ikintu cyaje gukurikiraho wa mama yaje kwimuka ngiyewe ndasigara yaje kugurisha arimuka ndasigara amaze gusigara haza mundi mupangaye noneho urumva ngiye nakomezanyije na wa wundi noneho wa mupangaye ngiye kwinjira mu nzu arantangira antangira arambwira ngo tuganirire hanze ndebye gutya mu irido mbona igitenge cyande cya wa mama duturanye w'umupangaye nyine n'ubundi turi kumwe mwe mucyashye mpita amenya ngo nanjye agiye kunkina ki wa mukino mpita amenya ko agiye kunkina wa mukino nahise nsohoka guhera ubwo sinongeye gusubira mu rugo rwe kuko nahise ntekereza mukino wabayeho mpita ntekereza ko nanjye agiye kunkina rero iteka umuntu niba ataje ngo akwegere ngo akubwire ati inshuti yanjye wahuye n'ibibazo ndagusuye wahuye n'ibyago ndagusuye buri inshuti yanjye akaza kugusura kuko adafite ahandi hantu ahengamira aho yahengamiraga byanze bivuga ngo menya yuko nawe aje kuguhengamiraho mu kandi kanya n'ibyicuri karajya no ku bandi ahubwo twa irinde urumva yego irinde ahubwo umuntu mugendere ku ruvugo tutoka satani byose byavuye ngo bigera no mu bakozi b'Imana ejo nabonye uwitwa Pastor Gerard yagiye mu rugo twa Pastor Mutesi ndetse babishimanye mu Gerard yari amaze iminsi ari inkundura yuko hari ibyo atumvikanyeho na Pastor Claude ndetse anamubwira nabi cyane bavugana nabi cyane ku rwego rwo hejuru gusa uyu munsi nongeye kubona yishimye ari kumwe na Pastor Mutesi barimo baraseka bari mu nzu yamusuye mu rugo ni ibintu byiza cyane oya kumusura ko agomba kumusura ko ari umukozi w'Imana ariko ntabwo agomba kumusura kubera ko hari uwo yashwanye nawe kandi kuva Pastor Mutesi yagira ibyago cyangwa yagira ibintu by'ibibazo bazo nk'ibyo hashize igihe kinini cyane nuse Pastor ntuza uriya Gerard wamusuye yabaga muri Ghana ariya ni muri Ghana ni hehe handi bajya bahungira yabaga Mozambique ko njye numva ngo nibo bajya abantu dukurikira bari Mozambique ntabwo uzabakira oya ariko ntibanyumve nabi ukunda kubigarukaho cyane buri muntu wese agira uko yumva imyumvire urengeye namaze kwishyiramo ko ari igihugu gifata kijyamo abantu bananiwe mu bwonko batari serious batameze neza kuko abantu bose ngiyewe nzi bose bagiye muri kiriya gihugu nta bantu mba numva bafite utuntu tw'utubazobazo ukuntu mbese cya gihugu kimeze nka TikTok buriya TikTok ntandushye n'imwe itajyaho abantu bose uwumva ashaka kuruhuka mu mutwe ajya kuri TikTok uwumva ashaka gusara ajya kuri TikTok uwumva ashaka guta ibitabapfa ajya kuri TikTok na kiriya gihugu rero nacyo kimeze nka TikTok mbese njye kumva ngo umuntu yagiye Mozambique
undi nawe ngo yatwaye abagabo babandi yagiye Mozambique undi nawe ngo byaranze yagiye Mozambique so ubwa utabyibazaho ni undi nawe yarakenye yigira Mozambique inde se kumva ngo nahe nabakenye bakajya yo ngo numva ngo hari abakenye ngo bajya Mozambique none se ubwo wowe utabyibazaho ni hehe oya bari yo rwose nta kibazo mfitanye nawe habaye n'abantu b'inshuti zanjye se bajya bampamagara bibere Mozambique cyane ngira za Maputo no mu bakunzi ngira rwose babayo pe ariko bagiye barinduye ntabwo nzi uburyo bagiye yabumvuga nibunze urumva rero buriya ntabwo ngewe ntabwo nkunda niba ruko ngiye ntakunda uburyarya bivuga ngo ari Mutesi ari Gerard bose ni indyaryo bose ibyo bakoze ntabwo ari ibintu bibafasheho ahubwo bafite icyo bagendereye barashaka kwereka Claude yuko babaye umwe ariko biriya ni nka bya bindi nyine ujya kumva ngo umuntu araje ngo itangazamakuru riramubwiye ngo vuga ngo watandukanye n'umugabo ngo vuga ngo wagenze gutya ariko wa muntu uri kubivuga arabizi ko ibyo avuga atari byo urumva arabizi ko wenda yashutswe n'umunyamakuru rero nabiriya ni nkabiriye nose ubwo ubundi wambwira ngo ute ko umuntu mwabanaga iminsi yose ishize atagusura akagusura ruko yashwanye n'umuntu hari ako ubundi ubwo abo bantu baganira bate batangira gute se kuganira kuri telefone umwe abwira undi atari ko ngiye kanaka n'ubundi nari narabivuze ko ari mubi hano Gerard ni umuntu w'umugabo sibyo ufite ubwenge mu mutwe kuba yaraganiraga na Claude ntago byari bikuyeho kwa yobewe yuko Mutesi ari mwene se. None se nta abantu bose ubana bose ntihari abatumvikana ukabana n'uyeje ukabana n'uyu ariko ni umuntu w'umugabo biriya bintu yakoze ni ubuginga kubera ko nta ngewe biriya nta suku mbibonamo iminsi yose ishize umuntu yaragize ibibazo ukaba utaragiye kumusura ukaba ugiye kumusura kubera ko wagiranye ibibazo n'uwo mwaganiraga kandi umuntu mwagiranye ibibazo niwe wagiranye ibibazo na Mutesi none kugira ngo biriya bikora abagore ntago bikora abantu b'abagabo urumva biriya bikora abagore ngiye biriya ntabwo nabikora ngiye umpamagaye ngo uje kunsura kubera ko washwanye na Claude yego nakubaza ntihangane muzasubirana urumva nakubwana itegereza utuje muzasubirana burwo nabyo baganiriye tabishana wenda niyo batana biganira kwakundushwana n'umuntu ugatangira ukamweza ka message ngo bese muraho bese mumeze mute urumva bikarangira nawe agashubije yee wabonye kanaka nange ko yanshyize ku karubanda se yee narabivuze ko namwe azabashyira ku karubanda urumva ubwo ikiganiro kikaba kije gutyo no gusura bikaba bije gutyo kwaganira ariko giye ntago wansura n'ukuri ubera ikiza ntabwo wansura ntabwo ugeri wawe njyewe ntabwo wansura ngo nuko washwanye n'umuntu ariko wasanga atane cyo cyatumye musura bwo agiye kumwisuhuriza gusa bisanzwe ko tutari twarabonye ayo makuru se ko tutari twarabonye ayo makuru iyo ajya kumusuhuza bisanzwe nta kamera bari gushyiraho ariko kuba bashyizeho kamera ni ikitwereka yuko bagize ngo hari uwo bari kwihimura ariko ngiye rero ngiye abantu barananseta none se erega buriya reka nkubwire buriya niyo wambwira ngo nagukurishije ku kazi akazi wakavuyeho kubera ngiye ukanabinyereka nta kintu biba biri buntware erega buriya Imana ihora iducukurira amaribo urumva buriya inshuti nicyo kintu utazigera witeranya nacyo iragenda hakazi indi yigiye hazi n'uzo bukorode kuva aho yatandukaniye na Gerard ubu nta zindi nshuti yungutse zirahari uko Gerard yungutse Mutesi ndanuka atarabishyira ndaje mubwire Claude nange azaza nsure cyose bitwaye iki cyane atanansura sure nundi uswaye ibintu mwa mukora biba bimeze nk'ibyabana biriya bintu biba bikora abana dore ejo bundi barakwikomye ngo barabavuze ngo bavuga amagambo ngo yamaganya ngo umuntu wananiwe kubaka urugo rwe ngo ayigisha ijambo ry'Imana gute barakwikoma cyane reka rero mbaze nkubwire buriya rero Jennifer ndi mu bwoko bw'ibyihebe wambwira ngo uransohora mu nzu yawe ari yawe hanze ndaharara ndahamenyereye wambwira ngo iposho naguha agasindi buri guhe kuburara no kubwirirwa narabimenyereye nibwo buzima nakuriyemo urumva rero buriya umuntu uba mu buzima bw'ikihebe
ni wa muntu ubumeze nk'umwana mutoya uhereza amata akayacira kandi ari wari bugirira umumaro yego urumva hari gihe ugenda ugatoragura umwana mu muhanda ngiye maze kubigerageza inshuro nyinshi ukamuzana ukavuga tejo nzaza nzajya kugushakira ishuri ukajya gusubira mu rugo usanga yakwibye yego urumva kandi ibyo yajyanye nta mumaro bimufitiye ntatekereje kuba wewe wari ugiye kwigwa mu kavuga utakusaba amashuri ya leta ko yishyura igihumbi igihumbi yego kuki nge nakura nk'abana batatu mu muhanda ibyo abana banjye bariye nabo bakarya ibyo yego nge ndabikora cyane ariko aba bana ntabwo bashoboka kubera iki kubera ko akifite ubwenge buri hasi bwa cyana cyangwa afite ubuzima buraho ngaho ntabwo azikimufitiye umumaro ikimufitiye umumaro azakimenya amaze gukura hahanda azajya abona ibintu byose ari we bigomba naho baraza kinjira mu isafuriya kanyiba nkamwihorera ko n'umwana ntabwo uzajya kubwira leta umwana yinjiye mu nzara anyiba bazakubwira bati mukubita umucisha akanyafu mureke uragende uwo ntabwo twe twamufunga ngiye ibyo bintu bikunda kumbaho mukubita akanyafu mureke uragende twe ntabwo twamufunga gutese ubwo nyine niba yakwibye ubwo nyine yakwibye rero hari gihe uvuga ngo umuntu yakwikomye none se ko buri gihe njye mvuga abandi kutanyikoma bivuga ngo nta rukundo ugira abandi mvuga bose abantu kuki utanyikoma kuko uyu munsi navuze wowe uranyikoma kandi nyamara nirirwa mvuga n'abandi nabi ntunyikome hari byo biriya bya Gerard Claude yirirwa avuga abantu nabi akirirwa bicaranye no ku ntebe agatukana bari kumwe nta mucyahe ariko kubera ko yamuvuzeho ahita abona ko ari ingurube yabanaga nayo yego ni nako yavuze urumva mujye mugerageza rero nshuti yanjye ubwo nko bwanyu bube serious mujye mureka gukora ibintu bimeze nk'iby'abana urumva rero ntabwo njyewe mutesi buriya hari akandi kantu wenda ntabwo njyewe nigeze mvuga ngo yananiranywe n'umugabo iki ariko ni ukuvuga ngo hari igihe ubona imbaraga bashyiramo n'umwete bashyiramo ukibaza utakose ko ngo hari umupfumu ngo hari umugore agiye kuraguza aravuga ngo ariko umugabo yarananiye undi aramubwira ati genda ujye gushaka ubwoya bw'intare ubuzane ati numara kubuzana nzakubwira umuti uzakoresha kujya mu mugabo wawe umushobore ngo wa mugore yaragiye agero ajya mu ishyamba akora uko ashoboye kose intara arayagaza ayifata neza arangije azana bwa bwoya bw'intare abugejeje ku mupfumu ngo umupfumu aramubwira ati nikose umuntu ushoboye intare umugabo yakunaniye ati ushoboye intare umugabo yarakunaniye genda nawe umwagaze umubwire neza umucire bugufi umugabo araza gusubira ku murongo atuwo niwo muti nashakaga kuguha urumva none se ubwo niba ushobora kuza ukerekana abantu ko uri umuhanga mu kuvuga no kubwiriza umuntu umwe yakunaniye ati yakunaniye ati urumva ibyo rengo byabarakaje baravuze ngo gutunga umugabo byarakunaniye ni gute uzayobora itorero mu gihe wowe hari ibikuna hari ibyo ugaragaza bitagara bitarikwe gukorwa n'umukozi w'Imana erega buriya hari ubuzima bwacu bwite dufite bujya butubera inzitizi zo kuba abo dushaka kuba bo ako kantu uri kukumva ubuzima bwacu bwite dufite bujya butubera inzitizi zo zabo dushaka kuba bo ugasanga ugeze imbere y'abadamu yego ubuze uko babwira ngo nimufate abagabo neza nimwitware gutya na gutya yego ni ukuvanga icyo gihe ufite impano yo kuba wabwiriza abantu bakumva kandi ibyo babwiye bakabigenderaho kandi bikababera umugisha ariko kubera yuko hari ubuzima bwawe bwite ufite buraza kukubera inzitizi zo kuburiwe imbere ya ba bantu kandi buriya nepo reka nkubwire wenda akantu kamwe ahubwo ngiye buriya kuri mutesari ikintu buriya nagiye ndwanya cyane buriya reka ngoye nk'urugero buriya umugabo nashaka abagore batanu cyangwa icumi uwo mugabo aba ari umunyengeso mbi afite imico mibi pe yego aba adashoboka ariko umugore nashaka abagabo batanu batandatu uwo mugore ntabwo icyo ari ikimenyetso cy'uko uwo mugore ari mubi ntaho bihuriye abantu barabyitiranya niyo yashaka abagabo icumi ntabwo ari ikimenyetso cy'uko uriya mugore ari mubi
kubera mbaza impamvu impamvu kubera iki impamvu ni iyi ni ukuvuga ngo urugo rwa mbere buriya nge ni rwo mubarira ko rwamunanirwa kabiri n'urwa gatatu n'urwa kane n'urwa gatanu buriya ntabwo ushaka kubimubarira kubera yuko urugo rwa mbere hari igihe hakura ibikomere hari igihe hakura inzitizi hari igihe hakura inshingano zizamunaniza kuba mu zindi ngo yego muri rwa rugo rwa mbere ahakuye abana ahakuye ibikomere ku buryo niyinjira no mu rundi rugo wa mugabo azamwemeza uburyo azamufasha kurera abana be yego amubwiye ati nta kibazo nzabarera nibigeramo hagati amaze kumutera indinda amwemeza uburyo byose atabishoboye kubera ko wa mugabo nawe ari mukuri inshingano umugore yamuzaniye ntabwo arize nyirazo yarazaramunaniye icyo gihe ntabwo umugore yitwa ko ari mubi kuko avuye mu rugo rwa kabiri ahubwo aruvuyemo kubera yuko urwa mbere rwamusigiye ibikomere ibikomere rwamusigiye harimo n'abana ari kuzererana nabo harimo kwirirwa ashorerana nabo harimo abagendana arabagendana urumva yego 10 urugo rwa mbere ni rwubara ntago bari zindi kuko ibikomere n'ibibazo yakuye mu rugo rwa mbere nibyo biri kumukurikirana nibyo biri gutuma adashaka nibyo biri gutuma adatuza n'ujye ureba umugore ukavuga ngo ingo urugo rwa mbere rwa kabiri ibyo ntago bibarwa bari urwa mbere umenye ngo yatandukanye n'umugabo we wa mbere bapfuye iki yari mubi cyangwa yari mwiza bigenze gute ariko urwa kabiri n'urwa gatatu biriya ni ibihuha ni fake ni fake urumva urumva ariko kaba ari urugo wubatse nago rugasenyuka ko ari igihe usanga urwa mbere nta kibazo ari wowe wananiranye hari igihe ntigiye n'umugore nawe wananiranye nyine nanjye nibyo nanjye ndi kuvuga mushakire muri rwa rundi rwa mbere mushakira mu rwa kabiri wimushakira mu rwa gatatu kuko buriya ahubwo umugore iyo ashatse urugo rwa kabiri hari n'igihe yitwararika kugira ngo atongera gusenya hanyuma bikaba impamvu yo kugira ngo babana musuzuguri bikaba impamvu yo kugira ngo babana amugereke hurusyo bikaba impamvu yo kugira ngo babana amucishemo ijisho urumva yego ari nayo mpamvu ngewe ntashobora kubarira umugore ngo yashatse urugo rwa kabiri n'urwa gatatu ngiye mbara urwa mbere ashobora kuba mubi pe ashobora kunanirana pe kuko twese tugera mu rugo hari ibyo butaramenya ko ujya kubona ukabona abandi bagore bararira wowe kubera ko ufite umugabo mwiza ukaba wumva ari ibintu biraho ukabifata feke ejo rwaguca mu myanya y'intoki akaba ari bwo menya agaciro ku rugo akaba ari bwo menya agaciro ku rugo rero agaciro ku rugo nawe ari giye akamenya ageze mu rugo rwa kabiri yego ariko wowe bari kumwe ntabiha agaciro ngashaka kumubonerana no kumufatirana urumva uyu munsi ko hari giye uba ku rwambe n'urwa kabiri rukanga n'urwa kane rukanga bigakomeza gukomeza ukagerageza none se ntago wumva ikinyarwanda we kuri kunsakurisha ikinyarwanda wumva ko nakubwiye yuko umugore umugabo niwe ubunanirana nubona umugore hari giye n'umugore ayikananirana hari n'umugore none se reka nkubaze ngaho nsubize ngiye kukubaza umugabo ushatse urugo rwa mbere agashaka urwa kabiri agashaka urwa gatatu izo zose arimo ajyamo nta mwana ari kujyana ngo avuga ati urwa mbere rwarananiye kuko rwaramunaniye kubera umwana oya reka twemere ko urwa mbere rwamunaniye urwa kabiri nta mwana ujyanyeyo urwa gatatu nta mwana ujyanyeyo urwa kane urimo uragenda wenyine urimo urarata igituza kidafite icyo kimariye leta ako agiye umuntu avuga ahagiye umuntu avukana umwaku uwo ni umwaku nyine none se urumva atari umwaku nyine nari ngize ngo wenda uravuze ngo nta n'ikindi kibereye urumva uwo ni umwaku urimo urarata igituza kidafite icyo kimariye leta wananiwe kurera umwana wawe ubwo igihugu kizaguhamagara kikubwiye ngo ngwino ujye ku rugamba ujye kurwanira rubanda nyamwinshi n'uwawe yarakunaniye tujye tuvugisha ukuri uri umugabo umwana yarakunaniye usibye na nyoko wakubyaye wabereye ikirumbo n'igihugu wakibereye ikirumbo kuko urabyaye umwana arakunaniye umbwira ukuntu igihugu kizaguhamagara ngo ngwino ujye kukirwanirira uzajya kurwanira rubanda nyamwinshi n'umwana wabyaye ari umwe yarakunaniye n'abana babiri barakunaniye n'abana batatu barakunaniye ikibazo gikomeye cyane noneho tujye no ku bagabo da umva ko abagore nabo nabavuzeho urumva byashoboka oya icyo gihe rero n'ubu ubona uri umugabo warananiwe inshingano zo kumenya urugo rwawe jya umenya ngo uri ikirumbo imbere y'igihugu nta cyumaze
ubufasha bwa mbere ugomba guha igihugu nuko ugomba kurera abo wabyaye kugira ngo igihugu kigire umutekano kuko aba bana iyo bamaze gukura ari ibyihebe nibo batangira kujya gufatanya n'abanzi b'igihugu nibo batangira guhamba kugambanira igihugu nibo batangira gufata ibyo bisasu bajya gutera mu mujyi kubera ko nta buzima baba bafite urumva yego rero niba uri umugabo ukabukunda igihugu cyawe ukaba wumva isaha n'isaha wakirwanirira hera kuri babandi wabyaye no kumugore wawe uhere no kumugore wawe ubungabunge kugira ngo badakora bya bindi urumva rero ntabwo ntabwo mbwira ngo ngewe ngo ndumva afite imbaraga imbaraga ufite naga arizo gukubita amasasu ntabwo arizo kurwana ngo ukomeretse umuntu ahubwo imbaraga ufite nizo gukora ibintu buke buke bikazagera iyo bigera ari bizima reka tubivyo abantu bose babyumvise bumvishe ukuri kuri ibyo mu kiganiro twakoranye wari wambwe wari watubwiye ngo ntegereje ariko nawe ngiye ndikumva ashaka no gushwana nawe buriye ndikumva afite umwuka wera nyobora gushwana nawe kwapfuye kise kandi none ni gute ngiye nzajya nza nkakora ikiganiro ugakubitaho umutesimba namuvuze ariko namukubajije uko kiganiro ntabyo numvise uko kiganiro simbizi sinzi ikiganiro nako byose nabo namubonyeho ndaje nkoze ikiganiro mvuze ku bagore bananiranye n'ingo urangije ukubitaho umutesi buriya rero ni kuriya urukiko yari ushaka ibimenyetso rukora ariko namukubajije niko rufatanye ati namukubajije gusa cyuje ko atari njye wakoze rya thumbnail ariko namukubajijeho pe reka reka no sibyo wabisobanura kandi ariwe twakoranye ikiganiro ariko umunyamakuru atandukanye n'umwedi reka reka batandukanye gute se tandukanye gute ngindaza nkavuga abandi bakajya kubitunganya eh nabyo narinze ibyo byanze ko ari wowe ubitunganya oya ariko uko byasa kose bagiye kutubaza ibyo twavuze hagenda ngewe nawe uri kumva hagenda nge nawe kubera yuko buriya buriya abantu bajya bitiranya ibintu umuntu niba ugiye gusaba imbabazi yego saba imbabazi uvuge ngo mumbabarire ariko iyo ugiye kuvuga ngo ndasaba imbabazi ngo ariko ngo nakanaka ngo ngurabizi ngo nawe oya icyo gihe nahita nkubwira ngo genduza n'umwavoka kuko ndi kumva ushaka kuzana ibimenyetso uyu munsi rero turacyumva inkuru z'uwitwa Gahongayire n'uwitwa Jeannette ejo bundi yakoze space ariko dutegereje turi benshi n'abanyarwanda bose n'abantu bose dukurikiye cyane cyane bakurikirana imbuga nkoranyambaga bakeneye kumva verisiyo yiwe ariko kuri live yakoze bashatse kubimubaza muri comment agenda bandika wabonaga ko noneho ari kugaragara nk'aho wa mukobwa muzi ahubwo ari kubabwira ngo ntimukomeze kumwitaho ahubwo mumenye ibyo mushishoze mushishoze mu byo mukurikira mu byo mwumva ngizo filime muzireke ibi bintu turabyita iki noneho bwa mbere abihakanye nk'aho atamuvuga atamuza ariko bwa kabiri bigaragara nk'aho ashaka nk'aho amuza ahubwo ari kubwira abantu abwira ngo ibyo avuga ntagara ibyo rero bari abadamu oya hari n'ahandi numvise bamuhamagara aravuga ngo ateretse ngo ibiryo ngo ngari kurya inkoko ngo ari kurya inkoko ariko namwe mujye mutekereza ko si ibyo bintu tubyita ngo iki tubyita kunezeza umutima tubyita kudabagira tubyita guteta tubyita iki ku buryo waba uri umuntu mukuru umuntu akubajije ku kintu runaka ugahita umubwira ngo ubunteretse inkoko ngo nteretse ese ubundi ubwo wagusiga mu isi wenyine nta wundi muntu arimo akagusigira izo nkoko ziguruka ukajya uziteka buri munsi ukazirya zakumarira iki erega buriya nubwo tuba twiyemera abantu turabakeneye maze tutabakenera ukajya kubona ukabona umuntu arakubwiye ati ariko ngewe buriya abantu nta kintu bambwiye kandi kampani ukora musiyaso urumva ukumva umuntu arakubwiye ngo ngewe ngo abantu nta kintu bambwiye ngo icya mbere ni imana urumva kandi inzu ukodesha siyaso yego urumva imodoka ugenda musiyaso kampani ukora murimo uririrwa usabirizwa akazi na nose kuki abantu uko ntacyo bavuze ahubwo avuga ngo abatagufitiye umumaro nibo badafite icyo bavuze ariko abagufitiye umumaro nibo bafite icyo bavuze abatagufitiye umumaro rero nabo bafite abandi bafitiye umumaro ntabwo twakabahutaje nabo twakabahaye agaciro urumva kuko kuvuga ngo uteretse inkoko umuntu mukuru ufite ubwenge erega buriya kankubwire nepo umuntu wese uzatekereza ngo uyu muntu afite ubwenge ujye utekereza ko ubwenge buturuka ku mana ni nayo mpamvu abo bakozi b'imana bakabaye bafite ubwenge burenze ubw'abandi
kuko usibye no kuba dufite imana muri twebwe usibye no kuba dusenga imana muri twebwe ishyira n'ubwenge bwacu bukaba ku murongo bukaba ubwenge ngenderwaho butari ubwenge buhubagurika urumva imana burya harimo andi mashuri yo kuba umuntu agomba kugira ubwenge yego bwo kutahubagurika usibye no kuba ngo pasteur arabwiriza akakubwiriza kwihana icyaha burya kubwiriza kwihana icyaha bakubwiriza kujya ku murongo abakubwiriza abagushyira ubwenge ku gihe yego rero kuvuga ngo nteretse inkoko aha ngo nteretse inkoko ese ubundi kuza ugasobanuta umwana yaranyibye naramufungishije ibyo birahagije kandi buryo uba wavuze umunyabwenge abayumvise utari umunyabwenge ni wa wundi ushaka kugira ngo akuvugisha ugere ubwo uza kwivuga cyangwa ngo wivemo mere nk'uri ya mukobwa kuvuga ngo nukuvuga ngo uri ya mukobwa nta bwenge afite nicyo kikwereka yuko aragenda azerera ahantu hose avuga ibyo yavuze nge nayo byo akura mukobwa nawe ashaka kuba ari ibintu yanditse ku rupapuro nusiko numva uko abivuga aha niko ajyana handa akabivuga nayo ahubwo nukuvugisha ukuntu ibintu bigaragaza ko ari ukuri arimo ku buryo uvuga ibintu ukabishyira ku murongo neza uko yabivuze bahambira kandi kamera nk'umuntu uri gusoma amakuru ego ahubwo ni umuhanga numa kuvugisha ukuri ko aravugisha ukuri pe urumva aravugisha ukuri yego ariko sikabisa umva azi gutwara ibintu ku murongo bazamuha akazi k'ubunyamakuru nukuri yavuga amakuru neza uriye ejo bundi ari ikiganiro abonye wakoranye n'umukobwa ari kuvuga ukuntu ngo nawe yakoze ngo kwa Gahongayire mu rugo ndetse akaza kumuriha telefone ukoresha telefone ye ndetse ngo mu buryo atishimiye bitewe n'uko ngo amafaranga yaciwe ari menshi cyane ubundi byagenze gute muri cya kiganiro mwakoranye kuri Rwema yari ariko nsobanura urumva yarahakoze urumva yarahakoze kandi ngo yari afite umuntu barwaje kandi uri ku ruhande rwa kwa Gahongayire noneho telefone ngo iramucika iri ikubita hasi yikubise hasi rero urumva undi yaramubwiye ati ndayikeneye ndayishaka nanjye niyo nkoresha yego urumva rero ngo nta n'igihumbi yari afite ariko ngo yari bimubwira urumva rero undi yirukanse yirukanka ahantu hose aguzaguza ya mafaranga urumva nawe yaravugaga ati nkanjye narababaye cyane kuba ndi umwana w'umukobwa aho kugira ngo mbone ibyo bihumbi 80 byakabaye bifite ikintu biri bumarire ugasanga ngiye kubikoresha mu telefone y'umuntu yari umukozi we mu rugo oya uri umukobwa ntabwo yamukoreraga mu rugo si njye mubona ku ma YouTube se n'umuzi njye ndamuzi cyane kuriya turaziranye cyane ni n'uwe wacu ariko nyine ni kwakunda umuntu abantu baba batavugana ariko muvugana bisanzwe yego rero urumva ko yaje gukoresha iyo telefone rero njyewe ni ahari ahantu niho nasobanuraga yuko buriya abantu tugira ibitambo ntabwo twakabaye dupfa nk'uko abantu bapfa nk'inyamaswa nk'uko zipfa ujya hariya ku muhanda ugasanga imbwa yapfuye wajya hari ugasanga ipusi yapfuye ugakandagira urushishi wica inshishi nyinshi utazi umubare wazo imana rero yaje kudukura muri ka gacuko kugira ngo dupfe uko tugomba gupfa ariko idushyiraho ibintu bimeze nk'ibitambo ari izi telefone ugura 300,000 mu kanya ikaba irapfuye kandi utari buyisubizaho wayiguriye ngo bayagusubize yego ibyo ni ibitambo ari hahandi ujya kona ukabona telefone ikubise hasi iramenetse ese niba uri umukozi w'imana ukaba utazi yuko hari ibigomba kukubera ibitambo umunsi ku wundi uri umukozi w'imana hahandi umuntu atwika umwenda w'ibihumbi 100 ukawubura hahandi uburwaje umuntu kwa muganga umuntu yamena telefone ntutekereze ko n'uwo muntu wawe yagombaga gupfuka mujyana rusororo urumva hano hanze hari ibintu bitubera ibitambo burya n'ujya ubora ikintu ubona ubura ikintu bitunguranye ni ukuri ujya utuza ahubwo umenye uti ni nkaho ari njye wakagiye ubwo iyo telefone yituye hasi ahita amwishyuza cyane ngo yarayishyuye ubwo nawe wasanga yituye hasi mu buryo bw'amahere nicyo kintu cyanyeretse yuko uriya mukobwa ibyo ari kutubwira ngo bindi ntabyo ni uwo mwenda yazize n'uwo mwenda yazize ngewe byahise binyereka ishusho ko ari uwo mwenda yazize kuko urumva umwenda yarawutwitse aragenda agiye urumva ntiyagombaga urumva yaramubwiye tuzakora nk'umwaka wose wishyura uyu mwenda urumva yego ariko rero buriya abantu bakunda n'amafaranga tekereza gukata amafaranga wenda nk'umuntu 10,000 kandi buriya niyo uyamukata ntabwo uyabona uzi ko buriya umuntu yagura iyo kodesha inzu akajya muri ya yandi yakodeshaga inzu atongera kuyabona n'ubundi urayashaka ukayabura noneho tekereza kuba uri umukozi w'imana ukaba uvuga uti umuntu ntanayafashe byibura
ibihumbi ijana ngo ahita abimu deje ubwo nta nubwo tuba tukiwubarira ibihumbi ijana ubu uri muri 60 kukuba warawambaye eh ariko ugatekereza kuvuga uti buri kwezi nzajya muhemba 5000 yego kugira ngo wa mwenda umwaka wose uzarangire agwijaye amafaranga sibyo ntunatekereze ko nubundi nutana ya muhuta zana yabona yego cyo kaze ka nkubwire imana nayo ifite akazi ukuri abantu benshi bari bumvishe ko bivuzwe n'uyu mukobwa bwa mbere aravuga ngo ngahongera ibyo si yabikora ni umukozi imana tuzi twubaha dukunda niba atabikora uwo ya uwo nguwo wamumene telefone ko yayishyuye se wabyivugiye se ntibakoranye se urumva barakoranye ngiye nabonye n'amashusho bari ku mwana hose wese nawe aramubeshyera ntabwo yamubeshyera urumva bigaragara ko rero uriya mukobwa ibyo atubwira ngo azatubwira nta bindi afite ni uwo mwenda yazize n'uriya wonyine ariko kandi nanone buriya ngiye rero sinzi ukuntu abantu nta n'ubumuntu bagira uziko buriya ushobora no kugura umwenda mushyashya ugatinya no kuwambara bitewe n'uko abantu ugiye kujyamo ari abakene ushaka kuvuga uti ngiye kujya mu nama runaka kandi niyo abagore b'abakene ese kugira ngo nse nabo ndaza kugenda nambaye gute ndabigenza gute eh nk'umukozi w'Imana none umukozi w'Imana ushaka kugira ngo erega kugira ngo umupagana kire nuko ubugomba kujya mu isura nk'iyi uziko ushaka kwemera ukajya mu kabari eh ukicara nk'ugiye kunywa inzoga yego ariko kagaragara ko nta mafaranga ufite yo kuzigura nuwajya kuzikugurira ukabyanga ukamubwira uti woya bitewe n'icyo ushaka urumva bitewe n'icyo ushaka ariko ugasanga umuntu nk'uriya ararata ibyo yambaye ararata ibyo afite arabizi neza ko wamukurikiranye harimo abantu baburaye babwiriwe ese udafite umutima wa kimuntu utekereza ibyo bintu ubundi uba uri umukozi w'imana uba uri umukozi w'imana oya uri kuri social media uri rugubwiriza abantu urababwira uti ni mwihane ni mukore ibi nibi ariko ugiye kugura umwenda ugiye kubereka uburyo waguze umwenda mwiza umuntu araguhamagara urabizi ko bikurikirwa n'aba bantu wirirwa ubwiriza ubabwira kwihangana uri kubabwira ko uteretse isahani y'inkoko ku meza none se ubwo ba bantu wabwiraga bya bindi nta gukeka ko harimo ababuraye nta gukeka ko harimo ababwiriwe barahari kabisa babarimo rero reka nkubwire aba bantu niyo mpamvu mvuga ngo nta n'ubwenge bafite kuko ubwenge buturuka ku Mana kuko ufite ubwenge ufite Imana ufite n'ubwenge ibyo bintu bibiri ntibijya bisigana ntibijya bitandukana ubwenge n'Imana ni ibintu bigendana biba bigomba kuba biri kumwe niyo mpamvu nkubwira ngo aba bantu nta Mana bafite kuko bafite Imana bagira n'ubwenge nukuri ni ibintu bibiri bigendana urumva kuko ntabwo ushaka kumbwira ngo uzajya kuri social media ubwira abantu ngo mugenzi jya ufasha mugenzi wawe jya ukunda mugenzi wawe jya witwara gutya hanyuma mu kanya nujya kugura imodoka wibagirwe ko ba bantu uri guhumuriza ugomba guhora ugenda mu isura yabo kugira ngo ubereke yuko ubwo buzima ari igihe kizagera bakabuvamo none uje kubaratira imodoka uje kubaratira ibyo urya uje kubaratira ibyo wambara none se ubwo uratekereza ko ubwo bwenge bwa bwenge wari ufite ni ikikwereka yuko ntago ari ubuturuka ku Mana ahubwo buriya hari ukuntu izuba rikwica ukagenda ugahagarara munsi y'igiti ukugama nk'akazuba gake ariko utayobewe yuko mu kanya uri bukome umutwe wabo hazamo akantu k'agacu gakeya gake cyane gake umutwe bafitemo ibicu hazamo agacu iyo hajemo agacu rero niho handi nyine bavuga ibintu bizima yego mu kandi kanya byazamba yagura umwenda w'ibihumbi ijana atakose ubundi abaho ntawuweretse abantu reka njye kuwubereka murumva erega ngiye kuba nemera ko undi umupagane ntabwo ari ikimenyetso cyerekana ko ndi umupagani ahubwo ni uko nkeneye yuko ufite ibirenze byanjye nawe abima nkabyumva urumva ariko bano cyane cyane bakozi b'imana abangaba abo tubona ku mbuga nkoranyambaga igihe usanga noneho uko batwiyereka atari kubabaho atari bwo buzima babamo atari ibyo mirimo bakora bigatungura abantu benshi cyane none se nta Mana nyine baba bafite Amana baba bafite yego kuko bayifite nyine urumva iteka buriya iyo winjiye muri business none se
umuntu uri mu business yiwe umuntu uri muri business yiwe akinga kimwe na wa wundi utari muri muye wa wundi uri muri business tari yiwe afite amasaha agomba gutangira afite nayo agomba gukingira rero nuri muri business iye isaha n'isaha arakinga akajya kuryama urumva rero abo bakozi b'Imana isaha n'isaha bemerewe gukora ibyaha kubera yuko izina bari gukoresha bararyitirira ariko muri bo ntaryo bafite yego uyu munsi yari arukuntu abantu bafataga abakozi b'Imana babizera cyane bakumva ko ari intungane mu bintu byose nyuma y'uko uyu mukobwa jano akavuga ubuhemu yakorewe ndetse n'akarengane yahuye nako agakorewe n'umukozi w'Imana wo bakunda cyane wo ziko nta kintu kibi yakorera ikiremwa mu cyangwa se umuntu muri rusange bitewe n'imirimo wamuziho abantu bahise bavya mu rujijo batangira kwibaza ngo n'umukozi w'Imana se bintu yabikora bibi kibazo cyane abantu no bajya bitwara gute kuri bano bakozi b'Imana impamvu rero ubona urubyiruko ruri kuyoba cyane banyina nibo bayobye imbere urumva none ugasanga umwana arimo aragendera kubyo ukora yego yibwiye yuko ufite ubwenge yibwiye ko uri umuntu mukuru urumva yego abantu ibyo twita ngo abo bakozi b'Imana abo ntabwo tubatandukanye n'aba bantu birirwa bashuka abana bagashuka abantu bakora umukobwa akaza akakugisha inama ariko nshaka uriya musore warangiza ariko genda ahubwo ihute witinda ntubanje kumubaza uti si uwo musore akora iki ntubanje erega nabyo tujye tubireba ariko mwabaye muto si ubundi ubundi icyambere ni urukundo urukundo se rugeye ese wibwira ko hari urukundo rubaho rubaho cyane buriya rero reka nkubwire mwese mwarijimye ni kuri wowe ninde muntu wabwiye ko urukundo rubaho rubaho cyane reka reka ubu ndarutegereje mutumva ngo nakoze nta rubaho urukundo nzemera ko rubaho numunsi nzabona umugabo wapfushije umugore akavuga ati nanjye ndapfa mukajyana irusororo urumva kuva mbayeho sindabona umwana wapfushije na nyina ngo ajyane nawe sindabona umwana wapfushije no mwirimbe bari kwegeraho ngo atagwamo abari kurira yigirayo ngo atagwayo urumva rero reka nkubwire ntabwo nzabaho muri depression z'uko ntabanye na data ngo hanyuma ngo umugabo nimuhamagara buri munota muri kanya ngo umbwire ngo ni urukundo ahubwo ni ukugira ngo n'abana batazaba muri bwa buzima nabayemo wowe byo witiranye urukundo bitegwa ibyo umuhamagara umubwira reka da hari igihe muhamagara amazi ase makuru waramutse wiriwe kandi ubwo wenda data yishwe na accident ariko kuko twari imodoka nawe buri kanya ndamuhamagara noneho wakajya agira ngo ni urukundo rw'uko mukunze kandi ni ukugira ngo numve ko agihumeka kuko mfite muri njyewe iki mfite icyo nikanga urumva rero tujya twitiranya ibintu nta rukundo rubaho ahubwo urukundo tugaragaza rujyana n'imibereho yacu ya buri munsi twabayemo urumva urakuru ukavuga uti sinabanye na data ntiyigeze ankunda urumva data ntiyigeze anyitaho wenda uri umusore ugashaka umugore ukarwana no kugira ngo ukunde nyina kandi uri kurwana no kugira ngo abana bawe batazakuvuga nk'uko uri kuvuga so muri kumva ibyo mwitiranya n'urukundo genda avuga urukundo rumwe nanjye nakubwira ngo nta rukundo rubaho ndabihakanye ndacyabihakana oya kuri kanjye mko nyambo urukundo urumva buriya niyo mpamvu akubwira ngo kanaka nta rukundo agira kanaka agira urukundo rwinshi buriya biba bifitanye isano n'imibereho yacu ya buri munsi n'ibyo twahuye nabyo n'ibyo tutinya kongera guhura nabyo niyo mpamvu urukundo rutangana nta rukundo rubaho urumva ahubwo rubaho bitewe niki n'ibibazo cyangwa n'ibikorwa naguhaye urugero nta data wigeze andera urumva nakuze ntazi papa rero gukunda umugabo bifitanye isano no kugira ngo n'umwana nabyo ataza kumubura ariko ntabwo ari urukundo nyir'ubwite rwo gukunda umugabo nose ubu wambwira ngo we n'umugabo wawe nimugende mujye mu kindi gihugu musiga abana mwabyaye nkurikira umugabo nsize umwana nabyaye icyo nicyo kikwereka ko nta rukundo rubaho kubera yuko mfite depression z'uko ntigeze data ariko umugabo ntabwo yagusiga we atagusiga ntabwo agusiga ubaheze undi ndagireho ntabwo umugabo agusiga aragusiga se ahubwo siko kazi akora habwa atabana bana madamu ayi sinagusiga buriya kimwe cyakabiri buriya rero reka nkubwire kimwe cyakabiri cy'abagabo bubaha ingo zabo bakunda ingo zabo
bakunda abana babo baba barabanye nabanye nabarahuye n'ibibazo eh urumva yego none wabona haba harimo ibintu bibiri haba harimo ibintu bibiri byuko se yabaye mwiza kunda nyina wa mucara wujyana yego haba harimo ikindi kintu cyuko ise yabataye nyina akagokana nababana bakarya kuri mana mfasha none yareba ubwo buzima akavuga ati se nange ni ntumwana wanje ntazamvuga nkuko mvuga data rero icyo bakubwira ngo uyu ntagira urukundo uyu ntagira urukundo uri byose uzajya ubihuza niki n'imibereho ye ya buri munsi urukundo turushyira ku munzani rukaba rwinshi rukaba ruke bitewe n'urufite ninde yahuye n'ibihe bibazo yahuye n'ibingana iki urumva none ngiye kugura urugero kuki tuvuga ngo umukobwa wakoze uburaya ngo ntiwamuzana mu rugo ngo yubake none se nukuba ko atagira urukundo ahubwo nuko uzi yuko ubuzima yabayemo arimo butamwemera kugira urukundo nk'urwowe wifuza yajya ahora atekereza benshi kuko yahuye na benshi ariko urukundo rwawe tubona aho barufite mbabarira mbabarira rwihamanira urugufite ariko nawe niwigenzura neza uraza gusanga rufite iki papa na mama babana neza barakundana nawe nibyo uzagenda ukabikora urumva ushatse kuvuga ko urukundo rwose rushingira ku byo ukurikiyeho cyane oya ntago ari ibyo nkurikiyeho ururi muri nge nirwo mvuga ururi muri nge ruri ku gipimo kingana iki ruri ku gipimo gishingiye kuki Tageti yawe oya nta tageti ariko uyu musore niba yari tageti twese twaba turabesikoro urumva twese twaba turabesikoro urumva wenda ni urugero papa wawe cyangwa se papa wanjye yapfuye twumva ngo bamwishe kandi yagiye ku kazi twumva inkuru zitubwira ngo bamwishe icyo gihe nushaka umugabo zikuntu bizagenda uzajya uhora uri kuri stress ese uri hehe ese kudataha ese uri hehe we rero we ahamagara buri kanya wa buri kanya ni ukuvuga ngo wowe umeze nka wa mugore njyewe meze nka wa mugore urera uruhinja nkagira umushiha ariko muri njye ufite umunezero ni ukuvuga ngo nanjye muri njyewe ku giti cyanjye nzamuhamagara numva ko mukunze numva yuko mwitayeho numva yuko mufitiye impuhwe z'uko agomba gutaha kare ariko ikitagaragarira amaso ntari bwiteho kandi kiri muri njyewe ni uko data yapfuye baje kuduha ayo makuru yego nuko mama yapfuye baje kuduha ayo makuru icyo kintu kiri muri njyewe nanjye ntabwo nkunda kukitaho nta nubwo nkunda kujya agaciro nta nubwo nyitekereza igihe biri ngombwa ariko nicyo kiri kunkoresha nicyo kiri kunkoresha rero urukundo impamvu umva ngo yakunda bikeye yakunda byinshi uyu nta rukundo agira urumva nta rwo nyine windenganyiriza ukomeze windenganyiriza imiterere yanjye kuko njye si njye wiremye nanjye ndi ku kigero kuri cya kigero nyine urumva rero nshobora kukubwira kubona gutyo ukabona sinsenga ntabwo ndi umuntu usenga none se ubundi kuza kukubwira ko nsenga biraza kugufasha iki ahubwo ibiri muri njye reka bisohoke mari bizima ujye uvuga utari ko ubundi none se ubu nta bapagani bahari tureberaho tukagenda bakatubera icyitegererezo kandi batatubwiye imana yego barahari none rero hano hanze rero hari n'abantu b'ababyeyi tuvuga ukareba umuntu none se ubu ntushaka kureba umuntu mukuru yicaye hariya ukavuga uti rero hari ikintu nshaka kugisha inama ntabwo uzajya kureba wa musore mugenzi wawe kandi wenda byibura yagombaga no kuguha inama ikakubera nzima yego ariko uhise ujya kureba umuntu mukuru kubera yuko uzi ko afite iki afite ubunararibonye yabukuye hehe se yabukuye ntabwo afite ibigoryi nabyo birakura yabukuye nyamara ushobora kujya gushaka umwana w'imyaka 12 yakugira inama ukumirwa urumva mfite umwana w'umuhungu urebye ubwenge afite afite ubwenge nanjye ubwanjye njya muri nkamuraza ubundi uri muzima tekereza aho ubaza umwana ngo uri muzima urumva niwe muntu wa mbere nshobora kugisha inama noneho hari ubwashize sinzi ikintu yambwiye ndagikora ndangije na mwana akuzi ko kubera kukwizera cyane nawe usigaye undoha uzi ko usigaye undoha
kubera iki kubera kwizera kw'ibyo avuga ibyo ngira inama ari bizima n'ukuvuga ngo niyambiye amafuti numva ko ari mazima ubwo rero hari ibyo nk'ibintu bibira maze kundohamo maze kubona yuko noneho ntazongera kujya mwizera rero ibyo shatse kukubwira niki umuntu ashobora kuba ari mutoya yego akakugira inama ukomerwa afite umwana w'imyaka 3 buretse ari genza muzana muri social media nuko se atabyemera afite imyaka 5 nako ariko wumvise amagambo amuvamo n'ibintu akora wakumirwa wavuga uti si n'umwana uyu n'umwana aba yarakuze babyita gukura imburagi oya ntago ari ugukura imburagi ubwo se umwana w'imyaka 5 yari yakura ko nibyo avuga ari ibintu biri mu maraso yiwe urebuka murebuka avuga uti ubuyu n'umuntu ibintu byivugisha none ugasanga ahubwo ararusha wenda mushiki ufite imyaka 15 haramuruta kurukibaza gusubira n'umwana ni igiki rero n'ukuvuga ngo ibindi bimwe mwiratana ngo umuntu mukuru ngo afite ubwenge yabukuye he ubuzima yabukuriyemo icyari cyo ukwameze urumva nibyo bimuha uko agomba kuba ko urumva inshuro nyinshi inkundo urukundo turwitiranya n'urukundo kandi atari urukundo ahubwo bitewe n'iki ne nakare giteriza uko nabayemo urumva umuntu ashobora kuba yicaye hano muri watagira kwihangana akagutesha umutwe wowe ukajya ugira ngo ni urukundo rw'uko ashaka kukubona nuko ashaka kukureba kandi nta rukundo afite nyina ubwo nyine nuko utihangana kuri muri we ntabwo narimbizi ibyo ndabimenya buri umuntu najya ajya nagukunda cyane mbere y'uko wakira urukundo rwe jya ubanza winjire mu buzima bwe bwite umenye ko abayeho ubanza umenye ngo ariko urukundo rwe rushingira kuki ese ko ari kumpamagara cyane yaba yarahuye n'ikihe kibazo mu buzima bwe yaba yarahuye n'ubuhe buzima mu buzima bwe urumva yego buriya kera najyaga umugabo yajyaga ambwira akambwira ati wagiye uruhuka noneho naba nashyizeho n'umufundi nkakora nkatunda amatafari nkaba umuyede urumva yego noneho wakagira ngo ni ugukunda gukora kandi muri njye harimo kuvuga ngo nkore ejo umwana wanjye umugabo atazapfa cyangwa yaba yanagiye umwana wanjye akabura harara nkajya kumureresha nk'uko mama yanderesheje noneho wasanga umuntu ari gukora gutyo wowe ugatekereza ngo nuko akunda gukora kandi afite icyamuteye ubwoba afite ikintu cyamukanze uko umuntu yicaka akubwira ati dore umuzimu burya ubuzima bwacu bwite hari igihe twebwe tububona abandi bantu batari kububona bukatubera nk'umuzimu tukirukankaho kaburiye ukajya wibaza ute uriya muntu ari kwirukanswa n'ibiki ese ko kimudatekereza ko umwana apfa mbere y'umugabo umwana ashobora gupfa mbere y'umugabo kimudatekereza ko umugore ushobora gupfa mbere y'umugabo wawe umwana wowe umugore ugapfa mbere y'umugabo oya impamvu udatekereza umwana uba warabyaye benshi niyo umwana umwe yapfa ntabwo bose baba bazapfa none wowe umumama w'abana upfuye imbere y'umugabo baba babana bagasigarana n'umugore nawe mpfuye ntabwo ndabyumva upfuye imbere ya wa mugabo wari uri kuvuga ngo reka nkore atazapfa tugasigara ntacyo twigije nawe ariko burya mba ndi kumutekerereza nawe nyine ntuse urabiyobewe ko abagore twikunda dutekereza ku bana kuruta uko uko mutekereza ku mugabo ibyo ni ihame byo ndabibona cyane urumva rero wowe we kubera yuko n'ubundi warakora afite imbaraga niwe ubashinzwe impamvu rero umugore abitekerezaho cyane ni uko intege nkeya ari nkeya ari nayo mpamvu ashobora gupfa abana bakabanza bakava no mu mashuri bakabura n'icyo barya umugore iyo apfuye umugabo ikimugora urakeze ni ukubona uwasigira ab'abana kuko baba bakiri batoya ari nayo mpamvu hari igihe yihutira gushaka umugore kugira ngo amufashe b'abana urumva noneho icyo yitaga igisubizo kikaba ikigeragezo ko wa mugore ntago azaza ngo yihanganire b'abana azabyara be nibazaha agaciro rero umugore umugabo iyo apfuye wowe ikikugora ni ukubona ugufasha abana ariyo mpamvu ushobora gushaka umuntu akagushuka ati ngwino ushake njye nzagufasha abana urumva ukagenda muri urwo rwego ariko ntago uba ugiye kuko umukunze ahubwo uba ugiye kugira ngo urebe ko waramira abana bawe yego numva twagana ku musozi niba ntacyo twibagiwe
kirava ubwo narushye ndagushimiye cyane ndabashimiye cyane ngo twabanye muri kino kiganda gushimiye cyane ugiye gukora subscription kugira ngo umuryango mugari wacu ndetse naho ugera ndagushimiye cyane wowe wayikoze kugira ngo nyine tube tubana umunsi munsi rw'agaciro cyane ndetse twirengeje nawe ubihorure butara yikoze nawe nta kibazo abari umusanzu ukomeye butera inkunga ni inkunga butera urugendo TV ndetse na Rwema Solution muri rusange nitwa Nepolore Imana ikomeze kubarinda.